Ntukajye mutubaza ibyo mureba. Mushaka kudukuramo amagambo menshi. Wowe urabaza ngo inzara kandi nawe urayireba. Ikiro cyaguraga 550. Ubwo se urabaza icyo ureba? Ni bamwe mu baturage bo mu bice bye bitandukanye by'umujyi wa Kigali kuri ubu bakomeje gutaka inzara, aho bagaragaza ko kuri ubu ibiribwa bikomeje kugenda birushaho kwikuba kabiri ku isoko, ndetse bagatanga n'ingero za bimwe mu biribwa kuri ubu bikomeje kurushaho guhenda. Turashonje rwose, ubu ni ugukubitira abana kuryama umuntu udafite n'umugabo ngo bafatanye na wa mugabo we. Nta mahoro bafite, abana baririrwa barira. Ikindi cya kabiri, nta kuntu tumerewe no kurirwa n'udufuka tukajya kureba gushakisha imboga. Igishyimbo kiri ku bihumbi bibiri, ubugari buri ku gihumbi na 500. None rero leta y'ubumwe nimurebe ukuntu mwatugenze. Turashonje rwose, tumerewe nabi. Nk'umuntu ufite abana 4-5 n'urugamba, nyine ndagenda ningera mu rugo ndasanga abana basoromye imboga, izo mboga hanyuma rero tuzitogose zonyine twarike n'ubugari. Nuko turiwe muri ibi bihe, naha Yezu na Bikira Mariya akatumanurira imvura, akadukorera akavugizi. Nkuko nta mvura yaguye, ibishyimbo byapfuye, n'aya mafumbire Leta ikaba itatangira ubuntu. Gusa urumva umuturage ameze neza. Ikiro kiragura 1,500 cy'ibishyimbo. Ubuse kizongera kumanuka gite kandi ibishyimbo byarapfuye? Inzara ni ibintu buri wese bigaragarira n'amaso. Nibyo bahinze byarumye kubera izuba. Bakomeza bagaragaza ibitekerezo byabo ku cyo Leta yakagombye kuba yakora kugira ngo inzara ishobore kuba yagabanuka. Barashonje, ariko noneho twagira ngo dushake ukuntu bafata ibishanga birimo gupfa ubusa muri uru Rwanda, babishyiramo amakoperative abantu babona ibyo barya. Nk'ubu bagakwiye gushyiramo ibigori, bakwagura inganda, abantu bakabaho. Ariko ibintu birakomeye rwose. Ibishanga bimwe birimo gupfa ubusa. Iyo ugeze muri za Kamonyi usanga amazi ahari, ariko nta kintu kiba kibereyemo, n'urukangaga. Ahubwo Leta nireba ukuntu itera inkunga abaturage ikore muri bya bigega yabitse. Saba abaturage bonyine bo muri uyu mujyi wa Kigali bagaragaje ko ibicuruzwa bikomeje kugenda birushaho guhenda ku isoko, dore ko n'abandi baturage bo mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu nabo bakomeje kugenda bagaragaza yuko uko bwije n'uko bukeye ibicuruzwa bikomeje kugenda birushaho gutumbagira. Gusa Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda igatangaza ko atari mu Rwanda gusa ibiciro bikomeje kugenda birushaho kuzamuka, ngo dore ko no mu bindi bihugu ari uko bimeze. Remy Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Abarimu bagera ku 270 bitabiriye umunsi mpuzamahanga w'umwarimu mu rwego rw'igihugu. Ni umunsi wizihirijwe mu mujyi wa Kigali kuri iyi tariki ya kabiri Ugushyingo umwaka 2022. Abarimu bavuga ko nyuma yo kongererwa umushahara kuri ubu ngubu bishimye, kandi ko bafite intego yo gukomeza guteza imbere ireme ry'uburezi, kuko kuri ubu kuba umwarimu ngo bisigaye ari ishema. Urabona ko abarezi bose bishimye muri rusange, kuba byonyine baradutekerejeho tukaza ngaha. Urabona ni ibintu byiza cyane, ndetse bizaba byiza cyane kuko buri karere karamutse kagize inama rusange y'abarimu, bakajya babaza ibibazo byabo bijyanye n'umwarimu sako, kugira ngo babashe kumenya neza inshingano cyangwa se n'imikorere y'umwarimu sako. Murakoze cyane. Okay, turishimye pe cyane, kugira ngo umuntu yifuze kuba umwarimu byari gake, ariko ubu ngubu ni ukuri mu mwuga w'uburezi turishimye cyane. Birashimishije urebye uburyo Leta y'u Rwanda itwitayeho, agashahara karongejwe, urebye ubu rwose tumeze neza nta kibazo. Ubundi baravuga ngo ikirima ni ikiri mu nda. Umuntu ntabwo yaba yahembwa amafaranga agaragara ngo arenerwe gukora. Ubu dufite gahunda nyinshi mu burezi bwacu, gufasha abana bose, abari hasi ugasanga turabazamura turabagerera nk'inyigisho zabo zihariye, kugira ngo bajye kuri revo zimwe n'abandi. Wenda imbogamizi cyane zisigaye ziriho ubu ngubu, wenda ni ku bintu by'ikoranabuhanga. Ntabwo ikoranabuhanga rihagije muri iyi minsi, riracyari hasi. Urugero wenda natanga nk'ibintu tubonye, tugiye tubona amamashini laptop, wenda computer kuri buri mwarimu, byadufasha cyane mu kuzamura ireme ry'uburezi bwacu. No gushimira by'umwihariko nkanjye ubwanjye iyi ntambwe nziza irushijeho guterwa, kugira ngo mwarimu ashyigikirwe kandi mu rwego rwose rushoboka. Yaba ari njye n'undura ahangaha ndatekereza yashimira Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda, igitekerezo cyiza cyane ndetse n'umusanzu irushaho kugaragaza mu gufasha mwarimu.
kandi ni ibintu byo kwishimirwa cyane. Dr. Uwamariya Valentine Minisitiri w'Uburezi yasabye abarimu n'abayobozi b'amashuri gukomeza kunoza imyigishirize mu gukomeza ireme ry'uburezi. Urebye umwuga w'ubwarimu ni umuhamagaro kurusha uko kaba kazi gasanzwe. Ndagira ngo nibutse ko nubwo ibyakozwe ari byinshi hakiri ibikenewe gushyirwamo imbaraga cyane cyane ku bijyanye no kuzamura ireme. Turasabwa gukora tutiganda, kubahiriza igihe no guha umwanya uhagije abanyeshuri, kwisuzuma no gusuzuma igipimo abanyeshuri bagezeho mu kwiyungura mu bumenyi bw'ibyo tubigisha. Nkabasaba hano ko tuba biba intego ya buri wese. Minisitiri w'Intebe Dr. Ngirente Edouard wavuze ko yanahagarariye umukuru w'igihugu muri ibi birori, yashimiye abarezi b'u Rwanda uruhare bagira mu iterambere ry'igihugu, ndetse anasaba gukoresha imbaraga mu kazi kabo kugira ngo abana b'u Rwanda bagire uburezi buhamye. Umunsi mpuzamahanga w'umwarimu rero, umunsi nk'uyu twaje kwizihiza, ni umwanya mwiza wo kongera gushimira uruhare rukomeye umwarimu agira mu iterambere ry'igihugu muri rusange, ari mu bijyanye n'inzego zose dukoreramo, kuva ku gukora inganda, ubuhinzi, ubworozi, akazi ka leta n'ibindi. Uyu ni umunsi twibukaho ibyo byose kuko byaturutse kuri mwarimu. Ibyo dukora mu myuga yose turimo nuko dufite umuntu wabitwigishije, yaba ari mu ishuri risanzwe cyangwa se yaranakwigishije isaha imwe cyangwa abiri, ariko ibyo dukora byose dufite uwabitwigishije. By'umwihariko rero nka guverinoma y'u Rwanda turashima cyane akazi keza mukora, ndetse n'umusanzu wanyu mu guha abana bacu uburere bukwiye ndetse n'uburezi bufite ireme. Aha turavuga ko icyo dusaba mwarimu kandi namwe murabizi tubiziranyeho, hari ugutanga uburezi burimo siyanse zose zigwa twigisha, ariko no gutanga uburere butuma umwana w'umunyarwanda akurana uburere bwiza, discipline, imyitwarire ituma tuba abo turi bo, tugakorera igihugu cyacu. Ubwo rero twicaye aha ngaha twumva ko niyo ntego iduhuje twese, ni ukuba mwarimu utegura umunyarwanda w'ejo hazaza, nawe uzaba ari umurezi w'abandi banyarwanda bigiye kiri imbere. Urwo ruhererekane rw'uburere n'uburezi ruturuka kuri mwarimu afatanyije n'umuryango wa buri mwana aturukamo, nirwo rutuma igihugu cyacu kigira future, kigira ejo heza nk'uko tubyifuza muri iki gihe. U Rwanda habarurwa abarimu 5,633 mu mashuri y'incuke, 33,478 mu mashuri abanza, naho 29,858 ni mu mashuri yisumbuye. Mu mashuri ya tekinike habarurwa abarimu bangana 7,313 mu nzego zose, naho mu mashuri yigenga habarurwa abarimu basaga 20,000. Hahembwe kandi abarimu babaye indashyikirwa ndetse no gukoresha neza inguzanyo bahabwa. Umunsi w'umwarimu watangiye kuzirikanwa mu mwaka w'1966, akutangira kwizihizwa mu mwaka w'1994. Mu Rwanda watangiye kwizihizwa kuva mu mwaka w'2002. Janvier Kamanzi, PTN TV, Umujyi wa Kigali. Ni mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu bw'umurambo w'umugabo wasanzwe mu rugo rw'umuturage utuye mu mudugudu w'Ibitsibo, akagari ka Nyakabanda, umurenge wa Musha ho mu karere ka Rwamagana. Ubwo umunyamakuru wa BTN TV yageraga ku rugo rw'uyu muturage akahasanga abaturage ndetse n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIBU. Aba baturage bifuje ko amashusho yabo atajya ahagaragara kuri mikoro ya BTN TV, bavuze ko aya makuru bayamenye mu gitondo ubwo umugore w'umugabo wari ushinzwe kugenzura urugo ngo kuko nyirarwo atahaba yahageraga, maze yafungura muri dusha agasanga harimo umurambo w'uyu mugabo. Byatangiye hari urabona ni ahantu nyiraho nyine nagahabana n'abakozi bahaba noneho bacungaga warewe ntago yaraza amakuru ngo nyine yashinwa ari we usigaye ku kimbo cye, ngo niko kuza muri iki gitondo asanga urwa rw'igikoni bakinze batanangiye, ubwo nawe kuko atarazi uko bimeze ko gushaka inyondo ararwica gukingura ngo yaze gusanga umurambo muri iki gikoni. Ngo rero ubwo ikibazo cy'uwo murambo ntitwabashe kumumenya kuko yari yarahinduye isura. Hari umugore wari uje kureba ku nzu kuri ruriya rugo mbere, noneho ajya asanga icyumba cy'igikoni hariho na dushe asanga harakinze baratonda imisumari ajya amasiko yo kuza kondeba ahita ashaka kunyura urugi agikingura abahabonye umurambo, noneho ubwo yahise abimenyesha ubuyobozi bahita batabara. Ubusanzwe nta rugomo ruhaba cyane, uko
kosha byadutse mu mese mike yigeze ko muri ra mese nabwo ari umugore n'umwana we bicaga umugabo akwa umugore akaba yarashyizwe ubuyobozi. Ubwo twakoraga iyi nkuru twagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musharwa Gasana Jean Claude ku murongo wa telefone mu kumenya byinshi kuri iki kibazo maze adusubiza muri aya magambo. Ntago ndabona amakuru neza niho ngiye narindi hari ibiro narindi kumva sindabimenya sindahura n'inzego za COVID sindahura n'abayobozi ngo babaze imidugudu ubwo ntahanganye nta rwose nabakomeje ngo ndahitanye guhanura reka ngereze sindagera n'umwe. Nyuma yuko umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mushagaragaje ko uyu munsi yarahuze akaba nta makuru ahagije afite kuri iki kibazo, twagerageje guhamagara izindi nzego zishobora kuba zifite amakuru ahagije kuri iki kibazo ariko ntibafata telefone. Uyu murambo ugaragaye muri uyu mudugudu nyuma yuko hashize iminsi mike hagaragaye ikindi kibazo cy'umugore wafatanyije n'umwana we bakica nyir'urugo. Frigence Mubasha Nkwaya, BTN TV, mu murenge wa Musha, mu karere ka Rwamagana ho mu ntara y'Iburasirazuba.